umunsi nyuma y'urupfu rwanjye. Ubuzima ni impano iva ku Mana. Abana bacu, umuryango, inshuti, abaturanyi n'abanyamahanga bose ni impano zo kuryoherwa no kwishimira. Nubwo iminsi imwe ishobora kuba yuzuyemo ingorane n'ububabare, buri mpumeko, ugutera k'umutima n'ibitekerezo byerekana impano nziza y'ubuzima. Komeza kwibuka ibihe byiza kandi wishimire Imana kubw'imigisha yo mu bihe byashize, ibya none n'ibizaza. Imana ishimwe cyane kubw'impano itarondoreka. Ufite inyota naze, kandi abashaka bafata impano y'amazi y'ubugingo ku buntu, kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu, ariko impano y'Imana ni ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu Umwami wacu. Ati, hariho amasezerano n'ubwiza mu bintu byinshi nimba tubifungukiye. Ndetse no mu bihe by'umwijima nitugerageza tukabona umucyo, muri byo harimo amasezerano. Kandi umusaraba uratwibutsa ko nta rukundo nyarwo rutagira imibabaro. Nta mpano y'ubuzima itababara. Uzabona ibyiyumvo byinshi mu buryo bushya: agahinda, kwicirira urubanza, kwiheba, guhangayika, ubwoba, kwifuza, uburakari no gucika intege. Birashoboka ko bizanyura mu bwenge bwawe. Ibyiyumvo byawe bigomba kugaragazwa, ariko buri gihe ujye wibuka ko muri iki gihe ibi biguha ibyiringiro n'impushya zo kugira ibyiyumvo bitandukanye mu gihe cya kera. Andikira ibaruwa umukunzi wawe cyangwa ubike ikinyamakuru cy'ibyiyumvo byawe. Ibibazo kuki na niba bizabazwa inshuro nyinshi mu bitekerezo byawe. Igihe kimwe uzatahura ko udashobora gusobanukirwa na kamere y'Imana ivuka cyangwa urupfu. Emera kubaho udafite igisubizo wizeye, kandi wemera amabanga y'Imana, kuko tubaho kubwo kwizera, ntabwo tubeshwaho n'amaso. Abakorinto umutwe wa 5:7. Ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibeho ku isi nk'uko biri mu ijuru. Matayo 6:10. Kwandika nibwo buryo bwonyine ngomba kwisobanurira ubuzima bwanjye. Umuntu ashobora kuba umuyobozi w'ibyo akora, ariko nta na rimwe yaba we mu byo yumva. Ati, intego y'ubuzima ni ukwemera uyu mubiri nyuma y'urupfu, kugira ngo igikorwa cyo gupfa kitazatera urujijo mu mitekerereze. Noneho reka dukunde kandi dufate ibyo twahawe, tunezerwe, kuko mu mva nta rukundo cyangwa ubushyuhe cyangwa gukoranaho kw'iminwa. Nta kintu na kimwe gihungabana cyangwa ngo kibe, uretse kwibuka cyane ibyashoboraga kuba. Waba warigeze ukunda umuntu cyane ku buryo bibabaza gutandukana nabo? Simvuze kuba mu isi ya kure, ndavuga kuba mu isi itandukanye rwose n'undi muntu. Isi ushobora kubabona no kubumva, ariko udashobora kubakoraho, kandi nabo badashobora kukubona cyangwa kukumva.
inzira imwe rukumbi yo kubaho nyuma y'urupfu ni uguhumeka ubuzima mu isanzure mbere yo gupfa. Nyuma y'ubuzima nta muntu uzaho umwuka ujya. Uyu munsi ndabona neza urupfu kandi nta byiyumvo by'amadini mfite. Nizera nashidikanya ko dukomeza kubaho nyuma y'ubuzima na nyuma y'urupfu rwacu, ariko nanone tubaho mu kwibuka basigaye, kandi roho iyoborwa n'ikinyabuzima ikabakoraho buhoro ku rutugu cyangwa ku itama, igakomeza inzira igana mu ijuru. Abapfuye ntibigera babonwa neza n'abazima, ariko abantu benshi basa nk'abazi neza ikintu cyahindutse kibakikije. Bavuga ubukonje mu kirere, abashakanye banyakwigendera babyumva.